Wasanze nimereye neza, nigisha iwacu muri komine, ukaza bimejeje neza, n'ababa i Kigali nibo bariho. Nanga gusanga uwo dusangiye umurimo, sinasanga uwo dusangira inywa. None ihururu ringushije ruhabo. Yazaga yimejeje neza, ivatiri nziza n'umushoferi, bibonye sinazuyaza, mwarimu ndamusezerera, nawe ari wowe mugenzi, ndakurahiye niko ari kubigenza. None umuru uraza uranyukamye. Ayiwe, nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze. Ni Harerimana Domitien, umwarimu wa muzika, umwarimu wanyu mubana umunsi ku munsi. Tukaba turi kuri Harerimana Domitien GS, aho dukurikirana amasomo ya muzika umunsi ku munsi. Reka nongere mbashimire abanyandikiye muri komenti mumbwira indirimbo tugomba kwiga. Inyinshi muri zo uyu munsi nazizanye. Muri abanyeshuri beza rwose, kandi binyereka ko ibyo dukora bitanga umusaruro. Indirimbo munsaba zo ni nyinshi, kandi kuzirikodinga bisaba ubushobozi. Rimwe na rimwe rero nubona indirimbo natinze kuyikoraho nk'isomo, ujye umenya ko nyine biri kugenda gake, ariko igihe iyo kigeze ndayikora. Ngira ngo rero tudatinze nongere mbabwire ko ukeneye kunyandikira nimero nyishyiraho, wanyandikira kuri WhatsApp cyangwa ukampamagara. Kandi mbibutsa gusharinga, gukora subscribe, kugira ngo uko buri somo risohotse ujye ubasha kuribona, urikurikirane ntiwucikanywe. Kuri WhatsApp naho wanyandikira cyangwa ukampamagara, tukavugana, tukaganira. Ushaka kwiga by'umwihariko, guhura n'umwarimu, ibyo byose turabiganira tukabiha umurongo. Isomo ry'uyu munsi rero, umunyeshuri yarambwiye ati twige Umwari wanze umwarimu. Umwari wanze umwarimu ni indirimbo yaririmbwe n'umugore, ariko kandi yahimbwe na Mwitenawe, ngira ngo Mwitenawe Augustin niwe wayanditse. Yansabye n'indi ndirimbo ya Mwitenawe yitwa ngo Nta rurabo rutoha rutuhiwe, nayo rwose ndabizirikana. N'abandi bansabye indirimbo za The Ben, zimwe ndazifite rwose, ndabizirikana. Abansabye indirimbo za Social Mula, hari n'abambwiye ko twakwiga indirimbo za Alexis Dusabe. Ngira ngo abo bose mu mavideo ataha, mu masomo akurikira, izo ndirimbo zose nzazitegura nzazibagezeho nk'uko mubyifuza. Uko natangiye ndirimba rero, Umwari wanze umwarimu nayishyize muri mi, mfite mi majeur. Mi majeur ifitanye isano na do dièse mineur, cyangwa yes, nibyo bifitanye isano, kubera ko amanota ukoresha uri gukina muri mi majeur niyo ukoresha uri gukina muri do dièse mineur, bifitanye isano. Rero iyo uri gukina muri mi majeur, ama accord ukoresha, ufite ama accord atatu ya majeur, ariyo mi, ukagira na la majeur, ukagira na si. Iyi si mfashe ni septième. Uba ufite ama accord atatu ya majeur, ariyo mi, cyangwa i ku bakoresha icyongereza, E major chord, A major chord and B major chord, B7. These are B7, B7. Ama accord ya mineur uba ufite iyo uri gukina mu muryango wa mi majeur, ama accord uba ufite ni Do dièse mineur, sol dièse mineur na fa dièse mineur. Ubwo tugiye ku rutonde, dufite mi, fa dièse kabiri, sol dièse gatatu, la kane, si gatanu, gatandatu ikaba do dièse. Urabibona, do, no, mi, fa, la, si, do. Yes, ngira ngo rero uko ama accord yo tuyakurikiranya mu ndirimbo biterwa n'uwanditse indirimbo, ariko ayo niyo manota ukoresha iyo uri gukina muri gamme ya mi majeur. Ni gamme nziza abantu benshi barakunda gukiniramo. Indirimbo rero itangira ufashe mi, uva kuri rimwe ukajya kuri kabiri, ukajya kuri kane, ukajya kuri gatanu. Iyo uri kuririmba mu bitero, wasanze ni rimwe mfite mi, nimereye neza, nkajya kuri kabiri kuri fa dièse mineur, nigisha nkajya kuri la, nigisha iwacu muri komine, ukaza wimejeje neza, n'ababa i Kigali nibo bariho. Nibyo ngenda nsubiramo: wasanze mi nimereye neza, fa dièse mineur, nigisha iwacu muri komine. Iyi la na si bimeze nk'aho bifite ni amanota abiri ari mu gihe kimwe cyangwa ari muri beat imwe. Beat imwe ubwo se nabavuze ngo iki? Ni ukuvuga ngo usa naho ubyihutisha, nigisha iwacu muri komine, ugahita ugaruka kuri mi, wasanze nimereye neza, ni bya bindi nsubiramo, nigisha iwacu muri komine, ukaza mi bimejeje fa dièse, ababa i Kigali nibo bariho. Urebe hano, ntababa i Kigali nibo bariho. Urabona ngenda nihuta, ntababa i Kigali, si, nkagaruka kuri mi, nanga gusanga uwo dusangiye umurimo, sinasa ng'uwo dusangira ingwa, byose bimeze kimwe. None ihururu ringushije ruhabo. Oh. Aho ngaho urabona ko ntagiye kurira, none ihururu ringushije ruhabo. Oh. Urabona nkoze mi, fa dièse, ngahita nza kuri si, ngahita nsoza, none ihururu ringushije ruhabo. Kaga passage urabibona, nkoze la, sol dièse mineur, fa dièse mineur, si, nkagaruka kuri mi, kagatangira hariya, none ihururu ringushije ruhabo. Oh. Ukikarangiza nyamire la, sol dièse mineur, fa dièse mineur, ngahita mfata si, aribyo binteguriza kujya kuri chorus, none ihururu ringushije ruhabo. Oh. La, sol dièse mineur, fa dièse mineur, si, yazaga yimejeje neza. Urabonye ko ngiye kuri do dièse mineur, yazaga yimejeje neza, ivatiri nziza n'umushoferi, mpita nkora do dièse mineur, yazaga yimejeje neza, fa dièse, kagaruka kuri do dièse, nkikiriza kuri mi, mbibonye sinazuyaza, fa dièse mineur, ni mwarimu ndamusezerera. Nawe ari wowe, ndakurahiye niko wari kubigenza. Gasubiremo. Yazaga yimejeje neza mu ivatiri nziza n'umushoferi, mbibonye sinazuyaza, mwarimu ndamusezerera. Nawe ari wowe mugenzi, ndakurahiye niko wari kubigenza. None umuru uranzura nyokamye. Ayiwe, tegereza umusozo. None umuruho urimi uranze, none umuruho uranzura nyokamye. Fa dièse mineur uhusi. Ayiwe, none umuruho uranzura nyokamye. Ayiwe, umwari wanze umwarimu. Amanota naya rero. Iyi gamme uramutse utayimetiriza wambwira nkayishyira mu yindi, nkayishyira muri do, muri re, muri sol, muri la n'izindi n'izindi, nkuko gamme turazifite ni nyinshi. Wansabye ino ndirimbo rero akambwira ko nyimushyirira muri mi, rwose indirimbo ngiye. Ryoherwa n'isomo kandi nifuriza n'abandi amahirwe bazaboneraho bakiga ino ndirimbo, kugira ngo mwese mukomeze mukuze urwego rwanyu rwo gucuranga gitari. Amahirwe menshi.